none ndagomeza ndarira kuko ako kanya nafashwe namarira nyine mvuga ngo ariko tuzamenya ukuri gute kuko numvaga izinzira ebyiri zincanganyikishije ariko se ubu inzira ijya mu ijuru tuzamenya ari hihe abashiya baravuga ibi abasuni bakavuga abakristo bakavuga inzira ubundi ijya mu ijuru ni iyihe noneho imana imbwira ikintu gikomeye irambaza ngo kuri kurira uzenguruka icyumba muri iki cyumba ugiye kubona ukabona hatungutse nka police kakubaza ngo ninde uri kuvuga bavuga ko ari indi navuga ko ari ngiye uko ni kutabona uko utandukanye imana n'ijambo ryayo nimba yese ari ijambo ry'imana ntago wabona kwita umutandukanya ni imana Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umyutse Hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire bakunzi ba Hembura TV reka twongere tubasuhuze tubahaye ikaze kandi nkuko mubibona ntabwo turi twenyine ndi kumwe n'umutumirwa wacu uyu munsi reka tumuhe umwanya nawe atangire atwibwire kandi tuguhaye ikaze ndabashimye cyane kuri Hembura TV Imana ibaho umugisha kuba mwantumiye kuba mwandaritse kugira ngo tuze tuganire ku ijambo ry'Imana ku buhamya izina ry'Imana ndabizi rirahabwa icyubahiro murakoze cyane yego Mukasonga Zula Esther bakunzi ba Hembura TV tugiye kuganira ku buhamya afite atubwire uko yakijijwe hanyuma atubwire n'uburyo Imana yamuhembuye nk'uko izina Hembura ribivuga hanyuma nagira ngo utubwire muri make adresse yawe ni iyihe utuye he wavukiye he nibyo mbere ko twinjira mu buhamya ndumu mama mfite n'umugabo umwe mfite n'abana bane abahungu babiri n'abakobwa babiri ntuye Nyamirambo hanyuma ndi umukristo ngagerageza kongera ijwi sengera muri Omega Church hanyuma nkunda Imana navukiye hani Nyanzi muganda muri muganda muri ni mucezi butari hafi ya kaburimbo hari kwa haji ndahabutura hari niyo kavukire yanjye navukiye muri uriya mudugudu tuvuka dusanga uriya mudugudu tuwe n'abayisilamu gusa n'abasogokuru n'abasogokuruza ari abayisilamu hanyuma mvuka nsanga rero nisanga mu idini ya isilamu niho navukiye hariya nyine papa wanjye ari umuyisilamu mama ari umuyisilamu shaka n'umuyisilamu umugabo wanjye n'umuyisilamu n'ubu aracyariwe hanyuma kristo angirira neza wavukiye mu bayisilamu umugabo wawe ari umuyisilamu na wenda wari ufite imirimo harya hamwe abadiyakoni muri isilamu oya ntabaye wari ushinzwe miki mu mirimo nari umuvugabutumwa muri isilamu yitwa umudawati umugabo yitwa umudawa hanyuma umugore akitwa umudawati hanyuma rero nyuma uza kuva muri isilamu uza kuba umurokore yego ndakijijwe niki cyatumye uva muri isilamu ikintu cyatumye uva muri isilamu nuko namenye ukuri ushatse kuvuga iki wamenye ukuri no kuvuga iki namenye ukuri kw'ijambo ukuri kw'ijambo ry'Imana urumva nkubwiye ngo ikintu cyatumye mva muri isilamu no igihe kinini namye nibaza kuva navuka muri isilamu habamo ibice njye navukiye rero muri suni mu gice cy'abasuni hari abasuni n'abashite n'abansarullah n'abahamadiya ni benshi n'abatabrike bafite udutsiko twinshi yego wowe wari umusu njye nari umusuni nuko na famiye yacu n'isekuru cy'iwacu hanyuma rero igihe kiragira ariko ubundi mbere yuko twinjiramo bari abantu babatani wenda tubwira abasuni n'abashite batandukanira he bose bitwa abayisilamu ariko batandukanira ubundi bemera n'igitabo kimwe ni korowani bayobowe na korowani bose ni n'abayisilamu nk'uko natwe muri bibiliya ushobora gusanga bamwe ari abadive abandi ari abayehova kandi bose bakoresha bibiliya twese twizera imana urumva rero naho niko mbese biba bimeze ariko wenda ne kujya hirya ariko reka ngaruke kuri bo ntago bemera kimwe buriya nta nubwo basarira hamwe ntago umushiya yasarira mu musigiti w'abasuni n'umusuni ntiyasarira mu musigiti w'abashiya
kubera ko mbere Muhammad atarapfa bari bamwe bagendera ku migenzo y'intumwa Muhammad bose bakora kimwe basari kimwe ariko noneho haza kubaho ikibazo Muhammad amaze gupfa cy'ubuyobozi urumva abasuni naba abasuni na Muhammad yarafite abasohaba ni nk'intumwa nkuko Yesu yagendanaga intumwa 12 Muhammad nawe yagiraga abasohaba ba Abubakari ba Umar ibn Khattab ba Uthmani abo bari abasohaba ba Muhammad yego noneho hakaba na famiye ya Muhammad nukuvuga ngo rero famiye ya Muhammad nibo bashiya bahuraga rero bavuga ko Muhammad namara gupfa amaze gupfa bavuze yuko ubuyobozi aribo bazabusigarana buzasigarana famiye ya Muhammad hanyuma abasuni nabo bakavuga ati yavuze yuko abantu bagendanye nawe bakoranye nawe aribo bazasigarana ubuyobozi bapfa icyo gice ntaho batandukaniye naho inzangano zihera kuko nta nubwo bakundanye hanyuma rero ndagira ngo tubwire uratubwiye impamvu wagiye mu barokore aho usengera muri Omega Church nuko wamenye ukuri ubundi icyo uri umusilamu ntabwo wari uzi ukuri kw'ijambo ntabwo oya nako narinzi ushatse kuvuga iki nshatse kuvuga ukuri kw'ijambo ry'Imana naje kumenya nkuko nabikubwiye namenye Kristo nta umumbwiye nta n'uwambwirije nta n'uwari kunshobora urumva umuntu wigishaga abana muri Islamu wari umwarimu nari narize ku ruhande muri niyo gardienne nizi ndaje ubundi mu gusuhuza harije bavuga ngo ikisi bavuga ngo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh urabizi cyane ariko uvuze ngo amahoro n'imigisha by'Imana bikubeho ndumva ari n'ijambo ryiza yego nuko urumva nyine niyo gardienne nize ni igitabo cya mbere kitwa Juzuama nkirangiza ngiye umwaka wa mbere ndangiza ku Rwanda yose igira ibitabo 30 ndangije umwaka wa 8 ubwo rero numvaga ari ishyaka ryanjye cyane ko mama wanjye ari umusomyi wa ku Rwanda cyane wacu bari abantu basenga cyane ku buryo ntashobora no kurya utasinze ntabwo byakundaga hanyuma rero nkuko nakijijwe kandi ase ku ntego yego kuri ku ijambo kuko abantu bose bavuga ijambo no muri Islam bavuga ijambo bita mawaida ushobora kumva sheha ahagaze kwa gatanu akigisha akavuga mawaida ariko numvishije ukuri ku ijambo kuko nshaka kubwira abari kuri Hembura TV yego bahembuke kuko ukuri kurahembura yego twese twaraduhembuye nge rero nta muntu wigeze ambwiriza pe nangaga n'abakristo nangaga abakristo kuko igihe cyose bahuraga batubwira ati muramenye mujye mwirinda abakafiri noneho natwe tugahura no kwishyura ugasanga twarwanye bamwe bakatubwira ngo muri abaswahili natwe tubabwira nawe muri abakafiri ugasanga intambara yarose kubera bya bindi bubwira abana bakiri batoya ubwo rero sinakundaga abakristo nimara narabakundaga nakundaga abakatolika ariko sinakundaga abarokore ntabwo wabiyumvaga nabonaga ari abantu bagira ibikabyo ni iki ariko ndi umurokore kandi nzapfa ndi umurokore imana ishe ubwo rero hanyuma imana irampamagara yaguhamagaye ite uravuze ntawakubwirije ntawambwirije nyine yakujemo gute si wahuye n'imana wumvisha ijwi byagenze bite ntawampamagaye nako ntawambwirije nari ndimo nsoma Korani nari ngiye kwigisha ahantu Masaka kuko nawe umuvugabutumwa yego abana barambwira bati ntuzigisha Masaka twari kujya ku musigiti w'Imasaka mfata Korani y'Igiswahili ntangira gusoma nshakamo ibintu nzajya kwigisha ntashaka gukizwa nshakamo inyigisho hanyuma ndasoma mu gitabo cya gatatu cya Korani cyitwa Surati Imurani ni igitabo rero kitiriwe umugabo witwa Imurani niho havuga inkuru za Yesu aho niho wabishakira hanyuma nza gusanga Imurani yarakundaga Imana ariko umugore we akaba yarafite ikibazo kimwe ntabwo umugore we yabyaraga hanyuma asaba Imana ngo Imana imuhe umwana utinya Imana hanyuma Imana imuhe umwana w'umukobwa amwita Mariamu Mariamu byasobanuraga Mariya nyina wa Yesu. Ni ukuvuga ngo rero guhera uwo munsi nsobanukirwa neza ko Imurani ari se wa Mariya.
suko ntasomaga Korani narayisomaga ariko nari ntaramenya neza inkomoko ya Mariya na Yesu ariko umunsi Imana yarabyemeye yuko nabasha kubimenya kugira ngo bigeze no kuba bitubwiye no kuba twumva kugira ngo bamenye ngo no muri Korani inkuru za Yesu zibamo ntago zihura cyane no muri Bibiliya ariko muri Korani inkuru za Yesu zibamo niyo mpamvu nshimi Imana yuko ndimo kuvuga ngo namenye ukuri ku ijambo hanyuma nza kusanga rero Imurani amaze kubyara ngo Mariya marapfa Imurani arapfa Mariya muni nyina wa Yesu nyine warasigara ariko abagabo bo muri ako gace ngo barwana kumurera hanyuma tombora igwa kuri Zakariya Zakariya ajyana Mariya kumurira iwe mu rugo ngo amugejeje mu rugo ajya mu cyumba kwa Mariya agasanga arimo kurya ibiryo atazaho byavuye ngo hanyuma umunsi umwe aramubaza ewe Mariya ibi biryo bikurahe aramubwira ngo ibi biryo biva mu ijuru ngo Korani kagomeza kavuga ngo Zakariya yishukirwa neza ko atunze umunyamugisha guhera rero uwo munsi Zakariya atangira gusenga Korani tubwira neza ko Zakariya umugore we yari ingumba nkuko Bibiliya bivuga hanyuma atangira gusenga asaba Imana ngo imuhe umwana utinya Imana hanyuma Imana umunsi umwe ari mu cyumba ngo ndashaka kugerera neza aho numvishe ukuri kw'ijambo mu Korani ngo ari gusari ngo abwira Imana ngo Mana wampaye umwana utinya Imana nka Mariyamu hanyuma ngo ari gusari marayika Jibril cyangwa se Gabriyeli aramubonekera aramubwira ngo ewe Zakariya tuguhaye umwana w'umuhungu uzamwite Yahaya Yahaya niwe Yohana mubatiza ngo azabaje kuvuga ko hari ijambo ry'Imana rigiye kuza ku isi ariwe Isa ariwe Yesu ntangira gutekereza ese burya icyatumye Yahaya avuka cyangwa se Yohana no kugira ngo aze kuvuga ko hari ijambo ry'Imana rigiye kuza ku isi ariwe Isa no kuvuga ngo Yesu noneho menye neza ko atari intumwa kuko twamwitaga intumwa n'abayisilamu niko bamwita ariko Korani iremeza neza ku murongo wa 39 ikemeza neza ko atari intumwa ahubwo ni neno ritokara kwa Mwenyezi Mungu ni ijambo ryavuye ku Mana ni kuvuga ngo rero Yesu nimba ari ijambo nkaba naramwitaga intumwa urumva namenye ubutumwa bubiri mbere navugaga ko ari intumwa ariko noneho nibone aya inyemeza yuko Yahaya yavutse kugira ngo aya umurongo isura isura nini ni sura na mstari isura ni nk'uko bavuga igitabo ni igice sura si igice ni igice mstari ni umurongo aya niwe mstari nyine ni umurongo hanyuma ndavuga nuko biri kose Yesu ntago ari intumwa uko twabivugaga ahubwo Yesu cyo yakoze muri ngewe nuko yambwiye yavuye kuba intumwa muri ngewe abijambo ry'Imana ariko nta handi nabikuye muri Korani kuva icyo gihe tufata umwanzuro ubwo kujya mu barokore uva mu basilamu ni urugendo rurerure ndagira numve muri makeya uburyo wahise wafashe umwanzuro n'uburyo Imana yakuvugishije ukavuga uti iyi ni Imana imbwiye okay urumva natangiye gukomeza gusoma Korani ariko nshaka kumenya Yesu ninde muri Korani wenda sindi buvuge imirongo yose kubwo igihe dufite ariko reka ndase ku murongo wa 45 muri surati Imurani mu gitabo cya gatatu aho niho hagenda hakwereka noneho rya jambo baje kurizanira Mariya Marayika Jibril araza asanga Mariyamu aramubwira ngo ewe Mariyamu tukuzaniye roho mutagatifu wenda nkuderanje gato nkuciye mu ijambo nyemerere wamenye ijambo wararisobanukiwe rege ngo tubwire icyatumye icyabaye imbarutse ugahita uvamo neza akavuga uti ngiye mu barokore Imana wayumvisha uti muri wowe muri Islamu ntabwo twasengaga Imana ivuga uza kumva Imana ivuga gute rero Imana ivuga ngiye yatangiye ivugisha nge kuko urumva mu cyumba nta muntu twari kumwe n'ijwi numvishije wumvishijwe irivuga ijwi rimbaza ngo kuko nari ndimo nzenguruka mu cyumba nibaza ngo ariko se Mana tuzamenya ukuri gute ko bamwe bavuga ngo Yesu ni umwana wawe abandi ni intumwa yawe ese ukuri nyako ni ukuhe
aho numvaga nta muntu uri bunsubize gusa numvaga ari kifuzo mfite ako sinari nzi yuko nakumva ijwi ry'Imana yego hanyuma nari namaze kunywa icyayi igikombe kiri imbere ku kameza k'imbere y'igitanda ndagitumbira cyane numva ijwi rimbajije ngo zu kiriya gikombe cyakozwe nande ndavuga ngo kiriya gikombe cyakozwe na mirongo cyari igikombe cya plastique Imana yambwira ngo ni muri ubwo buryo rero nabaremye ngo ariko maze no kubarema mvuga ijambo ari we Yesu ijambo ryanjye ndarivuga ukubwa wumvishijwe numvishijwe byavugaga mu ruhe rurimi mu kinyarwanda wumvaga ari ry'umugore ni ry'ubugabo uko biri kose ni ijwi ryo mu mutima ntago wamenye ijwi ryo mu mutima ni mu mutima waryumviye naratekerezaga nakubwiye ngo agakiza kanjye kavuye mu bitekerezo narigize kugubwa niba kwa kundi wumva ijwi runaka rivuga naratekerezaga yego kuko nari natekereje byinshi tutabashije kuvugaho yego nari natekereje ku mirongo ya Korani myinshi ngenda nako nagenda nayisoma ngenda mbona gukomera kwa Yesu ntangira kwibaza nuko Imana irambwira icyo gihe ntabwo nari nzi ko ari ijwi ry'Imana numvaga ari ibitekerezo yego ko buriya ukugenda ukura mu buryo bw'umwuka ni kugenda umenya ukuntu byatangiye n'uko Imana yakuvugishije Imana irambwira ngo ni muri ubwo buryo rero none ndagomeza ndarira kuko ako kanya nafashwe n'amarira nyine mvuga ngo ariko tuzamenya ukuri gute kuko numvaga izi nzira ebyiri zincanganyikishije ariko se ubu inzira ijya mu ijuru tuzamenya ari iyihe Abashiya baravuga ibi abasuni bakavuga abakristo bakavuga inzira ubundi cyangwa mu ijuru ni iyihe noneho Imana imbwira ikintu gikomeye icyo gihe nkubwira mu bitekerezo yego irambaza ngo kuri kurira uzenguruka icyumba muri iki cyumba ugiye kubona ukabona hatungutse nka polisi ikakubaza ngo ninde uri kuvuga wavuga ko ari inde navuga ko ari ngewe Uko ni kutabona uko utandukanye Imana n'ijambo ryayo. Nimba Yesu ari ijambo ry'Imana ntago wabona kwita umutandukanya n'Imana. Nkuko wezura batabona ukuntu bagutandukanya n'ijambo ryawe. Nimba banagufunze baragufungana naryo. Niko n'Imana iri mu ijuru iri kumwe n'ijambo ryayo. Yego. Cyakane muri Korani murongo w'ijana na 56 n'ijana na 57 uvuga ngo nubwo uvuga gutyo. Ariko icyo gihe waramfashije. Kuko mu byandizaga wari urimo baravugaga ngo siwe wapfuye siwe wabambwe bavuga Yesu ngo ahubwo wari umutwaje umusaraba ngo niwe bambitse amashusho ngo Yesu we bamuzamura mu ijuru andirect adapfuye uzwe icyo gihe nibazaga ngo uzwe Yesu ari muzima nibazaga rero ngo iryo jambo koko riri kumwe na nyiraryo aho rero nuko natangiye nta ariko numva ntibimfasheho umva ntibigufasheho eh numva ntibimfasheho numva ko ari intekerezo yego eh numva ko ari kugufata gute noneho ntangira ambarira ntangira kurira na nkumva umva gahaza amarira utaza nta nubwo nari nza havu nta nubwo nabishaka kurira gusa numvaga mutima ikintu kishishika mfata mu mutima ngo ariko zuba umuzamenye kuri gute wa mugani tuzakomenya gute numva ni ikibazo gikomeye ariko ntafite ukinsobanurira ntafite igisubizo ariko mu kuri rwose Imana yari yangezeho yego nuko noneho rero umunsi umwe ndahaguruka cyo kubaza umushehe twakoranaga umurimo nayamarira menshi cyane ndamaze nishere rwose ndagira ngo umbwire ngena ndi munsi wa Korani mbona Yesu arakomeye atari ku ntumbire ko ari byo bikuriza nibyo biri kundiza Ati Yesu se ati ntuzi yuko yavutse ku mugore nta mugabo nibyo ndabizi. Ariko ni ikintu nabonye cyane kirikundiza. Nabona Yahaya nti Yahaya cyangwa se icyo gisiranzi ko yitwa na Yohana. Nti reba Yahaya ni nkuko yazano mu biryogo akatubwira ngo mukure w'ibimodoka hano mu biryogo muhe mu hakora amasuku. Hari president w'igihugu uri buzi. Nti nabonye Yahaya ameze nk'umuntu uje guteguriza president w'igihugu. Nti president rero nabonye ari nka Yesu. Ariko ibyo ni ibintu bisanzwe ariko nge ku bwanjye nkumva byankojeje ku mutima cyane none ndamubaza none se ikindi ko mbona intumwa zose kuva kuri Adam Ibrahim Isihaka Isihaka ni Isaka nyine Yakobo yitwa Yakubu abo bose twabonye babayeho ariko abo bose barapfuye kugera kuri Muhammad ariko Yesu we nabonye ari mu ijuru akora iki mu ijuru she se uhari wabonye ute muri aya nyine muri wa murongo nakubwiye uho bavugaga ko ari mwijuru eh bavuga ko ari mwikoro wani kandi yemera ko Yesu ari mwijuru uho yemera ko ari mwijuru eh komeze kandi yemera ko azaragaruka
ubwo rero naribazaga ngo izindi ntumwe kukizo zapfuye uyu Yesu akaba ari mu ijuru ubibaza shehe eh mbibaza shehe arambira ati ariko zo ati wakoze icyaha gikomeye icyaha kitwa kufuru icyaha kitwa kufuru no gutekereza ku Mana ukarenza atuzi ko warengeje ukajya no gutekereza icyo Yesu akora mu ijuru ati none uje gukimbaza se ngewe mba mu ijuru numva koko narengereye ndavuga nti Imana imbabarije yarakubajije ngo warengere kurimo gutekereza n'icyo Yesu arimo gukora mu ijuru none nje kukimubaza ari mu biryogo eh atubwo urumva nakibwirwa ni oh my god ndanyije ndavuga nawe yemeye ko ari mu ijuru yiba ariko biranditse baranabyemeye ni ibintu bibi ni umurongo wambaza uhuri nka turabimbaza ndi mu biryogo ngo mbigenze ati rero we warengereye kuko mu kanya uraza kumbaza ngo Imana ibahe eh ati kandi ntabyo nta gisubizo afite nta gisubizo cyabyo mfite ati kandi umunyezi mungu Imana itubuza gutekereza cyane tukarenza ati cyo nzi cyo nuko abayuda bari bagiye kwica Yesu ati Imana iramukwepesha imuzamura mu ijuru adapfuye ati ndabizi neza ko ari mu ijuru kandi azagaruka akaza nise ubwo urumva imya yambwiye nyine ngo azagaruka ze asaba ko arongore apfe nk'abandi bose namujyana uwo imyaka yicaye mu ijuru isi zamurangira arinde kuza kurongora ngo cyane rwose kuko ni intumwa yapfuye itarongoye ati ubwo rero azagaruka aze ahazaba hariho ibihe bikomeye azarwanira izo ntambara narangiza Yesu na wapfi nk'abandi okay numva nabyo biramfashije kuko nari nkiri mu Islam ariko numva sicyo kicaje Yesu mu ijuru yego numva hari ahantu adakoze adavuga nuko biri kose nubwo Yesu ashobora kuba ari mu ijuru kandi akazagaruka gupfa ariko ndumva hari ahantu kubwanje utansubije uranabimubwira arambwira ngo kandi ugomeza gutekereza gutyo uzaba umukafiri ndataha ariko noneho ndavuga nuko biri kose reka njye mbaza n'abakristo abakristo mbabaze kuko aribo bazi Yesu cyane wenda nabo bangire ariko ngira isoni nagize isoni z'uko najya kubaza umukristo kandi ndi umuyisilamu numva binteye isoni pe ndavuga uko biri kose biteye isoni ariko reka njye nimvira radiyo yego ntangira kumva radiyo umucyo hari arimo kwigisha Christine Nyakamwe ari yagiraga ikiganiro ku wa mbere noneho aravuga ngo umunsi umwe ngo narindi ngo twari ahantu turi gusenga ngo Imana iruruka ngo irazivugana natwe ako numva kanguye mu matwi Imana umuntu arabeshye umwisukuru Imana Imana iruruka ivugana na ivuye hehe akuzi ko abantu batagira ubwoba umuntu ari nyiri no mu buriri ndyane yego akuzi ko abantu batagira ubwoba ubu aravuga Imana arayizi Imana iruruka nkumva nongeye nkabisubiramo ariko Imana yagira ngo ibinteremo cyane nzamenye kujya yururuka yego ntangije ndamuhamagara arangije atanga nimero ze ndazandika afika nzamubaza ukuntu yururuka nanjye nimba yururuke zanyururukira imbwire muri izi nzira ebyiri inzira ijya mu ijuru ni iyi yego wenda wa mugani wasanga bafite ukuntu yururuka maze utanga ikiganiro ndamuhamagara ndamubwira nti numvisha urimo kuvuga ngo mwari ahantu ngo Imana iruruka birazivugana namwe warayibonye ati twebwe ati turayibona arabimbwira ariko numva ngize amatsiko nambwira se ubunje nayibona ati cyane ati se witwa nde nitwa Zula ati tuyene ntuye mu biryogo ngo mu biryogo ni itavuga ariko iwacu iravuga tuzaza uzayibona mutuye hese ati Kacyiru sibyo wabonye buke amarandevu y'ubukeye bwabo ivuga nzatega njye kureba ukuntu Imana ivuga yururuka ikavugana n'abantu irakomanga yururukira mu mabati numva afite amatsiko naraye nasinziriye yego ndagenda ndanayoba naho yari yadrangiye nshyiraho na moto gakiza burya karakuzunguza ugashyiraho na yawe nuko ndagenda ngezeyo nsanga n'umumama mwiza aranyakira ariko yari ari muri biro wenyine ndavuga ariko biri kose nayo ndarindiriye Imana ukuntu iza kuza arambwira nararaga cyane
arambira ijambo ry'Imana ariko umva ni byiza umva biranaryoshye arambira ati kuzwa muri urara urirara y'umukawera umukawera se ndamuzishwe aranje rero arangisha ati suwa kwakira agakiza koko ko Imana igukunda ntoya naje gusa none se ko wavuze ngo Imana iraza ntubiri buze ati nubirahari ati nubiri hano ati ijambo ry'Imana ravuga ngo babiri batatu bateraniye iruruka ikabana nabo nyine ntubuyururutse ati rahari none siri ko nashaka kuyireba live yego arambira ngo Imana ukanayumva kabisa nkanayumva arambira ngo Imana ni umwuka ngo nabayisenga bayisengera mukuri no mu mwuka icyo ni cyari ikirimi ntazi mwuka rwa rurundi rurimi urundi rurimi rwose ntashobora kumva anatashye mbabaye tashye mbabaye ndavuga nti urabarokore iyo ibintu bavuga yaba byabagaho koko yavuze ngo Imana iruruka urase ndayibonye ndataha ngo yamarira yanjye ntiyafite ngira Imana ngo Mana nimbubaho wambabariye ukazaza ugacisha ndyamye nko mu nzozi ukancishizaho nk'ikibaho cyanditse ngo ukuri kujya mu ijuru nuko numvaga ruko bizagenda numvaga urushye mu mutima cyane numvaga ndushye cyane ko nari ndushye kandi numvaga nshaka ukuri kw'ijambo yego hanyuma ntangira gusenga amasengesho yitwa tahajudi tahajudi ni amasengesho ya ninjoro ya saa cyenda nk'akura dusenga saa cyenda z'ijoro ni igihagararo gitagatifu ntangira kuyasenga ariko nsaba ngo Mana nyihishurira n'abarimo kutwumva ndagira ngo nkubwire ntararenga wowe urimo kutwumva nimba utaramenya Imana wikumviza abandi yibwira kwihishurire Imana iragaragara Imana iraboneka Imana iravuga Imana irashoboye Imana yanyigaragarije nayo yakwigaragariza haleluya mbo nyine ndaho ariko ndi urumva mfite ikibazo umunsi umwe mpura nayo ndamanuka njya ku mama twa yari inshuti yanjye duturanye ariko afite umukobwa w'umupastori umwana we yari umupastori yego yitwaga Pastor Mutesi yari afite itorero ryitwa Jovanis aha turagenda turaganira mama we yari inshuti yanjye noneho Mutesi asohoka mu nzu ariko ntiyamvugisha yaransuhuje gusa mfite mashadia ni byiza ntago turi buvugane rwose mfite ibitotsi niko mbona ufite ibitotsi byinshi ati twaraye masengesho ati se ahita mbese ambwira ngo arahita asubira mu nzu ajye kuryama ageze mu nzu mbona aragarutse ati agatebe ngo yageze mu nzu ngo yumva ijwi rimubwira ngo sohoka noneho ngo zura ndamuzanye atera agatebe aricara turagomeza turaganira nk'abaturanyi nje hambwira ati ariko waza dusuye ku rusengero naho yahereye mu Nyakabanda ari imbere y'urusengero rwa DPR mu Nyakabanda hambwira ati waza dusuye ku rusengero ndamujyana reka reka mwe mubangikanye Imana urumva nari ngifite nyine nari urumva ntabwo ari wakabyumvisha bya kirokore mubangikanye Imana nimusenge Imana eshatu amagambo menshi ndatubiza nyine arambwira ati we mukanya umuntu ahita amuhamagaringa kuko gusenga gatanu byansabaga amategeko byansabaga kubanza kureba kibura gushakaho ni gutawaza ngashaka amazi ako icyo nakundiye Imana niyo mpamvu Kristo yigeze kubwira umugore w'umusamariyakazi aramubwira ngo igihe kirageze kandi kirasohoye ko abasenga Imana by'ukuri bayisengera mukuri no mu mwuka igihe kirageze kandi kirasohoye ko abasenga Imana by'ukuri bayisengera mukuri no mu mwuka tugana ku musozo urakoze cyane tugana ku musozo ni iyihe nama wagira abagore batarakizwa nuvuga abagore uravuga n'abagabo birumvikana okay navuga ngo inama nabagira abagore ndeka mbanze kubakijijwe abagore bakijijwe navuga ngo umugore ni umurinzi w'urugo umugore ni ikintu gikomeye cyane kuko umugore wakijijwe urugo rwose rurakizwa iryo ni ryo bangana amaze kumenya nibaza ko umugabo abanje gukizwa ntago byamworohera ariko umugore wakijijwe kuko ari ubana cyane n'abana abana barakizwa kubera impamvu nakubwiye ni iyihe kenshi na kenshi nakubwiye ngo mama wanjye ari umusomyi wa Korohani kandi nta muntu warya agatasomye Korohani
niyo mpamvu rero umugore wakishijwe yagakwiye kubera urugero abana bebe akarubabera urugero akabigisha guhagarara ku jambo ry'ukuri ry'Imana. Umwana si ngombwa ngo yige ibyisi gusa cyangwa iby'ikizungu gusa ariko adasoma n'ijambo ry'Imana. Umugore wakijijwe cyane gicanira mu rugo. Umugore wakijijwe iyo gicano cyamaze kwaka kisanga n'umugabo kukaza aho ari. Umugore wakijijwe umugore ni mugari. Umugore muvuzeho ni mugari ni munini. Ni munini. Ni munini ni urugo muri makeye. Ubundi umugore ni urugo ikindi kandi ni umurinzi w'urugo nitabaza kuko nta kintu cyagakwiye gutera urugo umugore atarakimenya. Umugore w'umusenzi umugore ukijijwe ntabwo urugo rwagakwiye guterwa kenyege utaramenya ikiruteye. Ubwo rero navuga ngo umugore ukijijwe ni ikamba ry'urugo. Noneho kanavuga ngo umugore utarakizwa we namuhamagarira gukizwa. Kuko umugore utarakizwa ararushye. Umugore utarakizwa ararushye. Kuko ubwongereranya ntarakizwa. Yego. Ntarakizwa. Nundi niwe witangaho urugero. Ni rwa rugo nakubwiraga rwari rubi. Yego. Nkumva rwose ni uburenganzira bwanjye nkumva umugabo arakantu nakubwiye. Umunsi umwe umugabo yigeze nigeze kumutonganya namutonganya kuko atazi kuvuga amagambo menshi aranterura ndi no mu kirere nkajya mubwira ntibeshye sunkubite hasi. No, tekereza uri mu kirere ariko umunwa uracyari wose nta guca bugufi ntake no kuvuga ngo byanga bikunda uwo mugabo nta rugo yari afite. Abagore badakijijwe bo icyo nabakangura ni ukuza gukizwa nta n'ikindi kuko muri Kristo harimo amahoro. Abagabo na n'ubutumwa wagenera abagabo. Abagabo bakijijwe bo kumugira n'ubuntu bugeretse ku bundi. Kuko ntabwo wanjye arakizwa ariko umunsi yakijijwe. Numva ari ishimwe rikomeye cyane. Kuko umugabo ukijijwe akaba ari n'umutwe w'urugo. Abasha kuba umurinzi w'urugo. Abasha kuba byose. Kandi umugabo ukijijwe nawe yagakwiye kubera amaso abana umugore n'abana. Kuko Imana izaba mubaza n'umushumba. N'umushumba akabana nawe azi ko Imana izaba mubaza ntugwane cyane no kubashakira ibyo kurya n'amashuri n'iki cyane ariko reba ko no mu mwuka bimeze gute. Kandi icyo nakangurira ingo urwo rugo rukijijwe rw'umugabo n'umugore bakijijwe nibasa n'igicaniro mu mago yabo basenge icyo gicaniro kizaka no mu rubyaro rwabo no mu buzukuru no mu buzukuruza uzaba urugo ruvuga Imana. Yego. Tugana ku musozo n'ubundi turimo gusoza wamaze imyaka ingahe mu basilamu y'ubuzima bwose urumva nawe gereranya utubwire wenda ngewe mfite 45 ubwo nimba amaze kandi wakije mu 2008 2008 ubwo urumva amaze 10 ingahe nkijijwe ubwo twakuramwe muri 40 urafata 45 iri hejuru ya 20 wari muri isilamu 20 se gusa irarenga 30 na kuva 45 gukuramwo 2008 birumvikana ababyumva bakora imibare. Yego. Reka rero tugushimire ku mwanya duhaye. Yego murakoze. Niba hari ikindi gisigaye ku mutima umva utatubwiye kandi utagenda udasangije abakunzi bahembura TV. Tugaye umunota umwe nuko twasenga tugasoza. Murakoze cyane umwanya ni wawe. Uri Imana ikomeye kandi uri Imana y'icyubahiro ureba urakiranuka. Tugushimiye ko wadutoranyije mu magana menshi y'abanyabyaha. Tugushimiye ko tutari dukuzi ko twimenyekanisha. Tugushimiye ko uri intwari mu ntambara. Si uko utagiye uturwanira mu ntambara zari zikomeye, twakubonye nk'intare y'umuryango wa Yuda uhabwa icyubahiro. Amen. Urakoze Mwami Imana ngo umunsi ukanze utegeke umutima w'abatwumvishe bose mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu. Amen. Reka tugushimire ku gihe waduhaye. Nitwongera kugutumira uzemera ubutumire bwacu. Imana iguhe umugisha. Bakunzi bacu rero namwe reka tubashimire ku mwanya mwaduhaye. Tubibutsa gukanda subscribe ndetse no kukazogera kugira ngo mujye mubasha kubona ibiganiro tubagezaho ko tubishyizeho mujye muhita mubibona mu ba mbere.
Imana ibahe umugisha naho ubutaha. Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga, dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire.